Murakoze cyane muri rushanwa ry'umurimo nkuko warubivuze RBA tuyitsinze ibitego bibiri ku busa ni match ibanza ariko ubu nibwo tugiye gukora cyane kugira ngo n'umukino wo kwishyura tuzarebe ko twawutsinda kuko ikipe yose igeze muri kimwe cya kabiri yose bikeneye kugera ku mukino wa nyuma uyu munsi rero twabonye amahirwe tubona ibitego bibiri ku busa turateganya yuko uko byagenda kose n'umukino wo kwishyura tuzawutsinda kuko dushaka kugera ku mukino wa nyuma tukanisubiza kino gikombe ko nitwe twari tugifite urakoze cyane buri mwaka hari abakozi bacu abenshi baba batazi yuko habaho ibintu by'imikino ariko nk'ikigo nka RBC kiba gishinzwe cyane cyane siporo nanone iba iri mu nshingano zacu kuko ya siporo ibuza ituma ikumira indwara zitandura urumva rero RBC kuba twara ubu ngubu kugeza kuri uyu munsi turimo kubishyira imbere yuko abantu bitabira siporo tukagenda tunabona ikipe nziza suko ari bashyashya nuko abenshi twagiye tubamenyesha yuko turi mu marushanwa ndetse haba mu bagore no mu bagabo baritabira uno mwaka tunafite dufite ama ikipe meza mu mpande zombi yaba mu gitsina gore n'igitsina gabo kugeza kuri iyi saha kuko nkuko itegeko ribigena ntabwo turemererwa kuko bavuga yuko ikipe yatwaye igikombe cy'umurimo ariyo igomba kugenda iherekeje cyangwa iri kumwe na ekipe yabaye ya mbere muri shampiyona kugeza rero ubu ngubu ntabwo turabimenya kubera ko ntabwo turatwara igikombe nibyo zirimo ziragerwaho kuko barabikunze cyane cyane ko buriya competition iyo itangiye ituma ikangura n'abari kure twatangiye mu ekipe cyane cyane ya volleyball na basket abantu batabyitabira ariko tumaze gutangira amarushanwa batangira kwitabira kugeza kuri ubu ngubu ku buryo dushobora gusanga dufite ekipe ifite abantu bare bikubye kabiri abo federasi bidusaba tubonye umukino mwiza hagati ya RBA na RBC wari umukino mwiza RBA yaratsinzwe bibiri ku busa ariko byigiyemo mu gice cya kabiri wabonye ko abafana bari bagerageje kuza ku mpande zombi bageragezaga gukina umukino mwiza urebye urwego rw'abakozi mu mikino rumaze kuzamuka twavuga ko ariyo yesi habayemo gutungurana cyane cyane ko ari nk'amakipe agezemo bwa mbere navuga nka Stoke Kigali na RBA ngo n'ubwa mbere bageze muri kimwe cya kabiri aho mbiherukira aho nshobora kubyibukira habayemo gutungurana ariko kuba yaratunguranye nyine n'uko yubatse bubatse ubushobozi bw'abakinnyi babo baguze abakinnyi bashya babaha akazi bigaragaza rero ko bahinduye kuba baratsinze andi makipe bari kumwe bakazamuka bakagera muri kimwe cya kabiri ni ukuvuga ko bibatse habayemo gutungurana ariko birerekana ko iyi mikino no kwitegura ugashaka abakinnyi beza ukabaha umwanya bagakora imyitozo kugira ngo ubonereze amakipe yabaye ya mbere twarayandikiye tuyabaza ko ari redi cyangwa yiteguye kuba yakitabira imikino nyafurika abenshi baratwemereye navuga nka imigirasiyo mu mikino itatu football basket na volleyball bazitabira navuga nka mu cyiciro cya private beka muri basket zitabira mu cyiciro cy'ibigo bitoya minecofine muri volleyball rms muri football bazitabira ukongeraho nka reg mu bagore basket ndetse na chib mu bagore basket aho bose baratwemereye ndetse tugeze mu rwego rwo gushaka ibyangombwa dusaba passport kugira ngo tubyohereze tuzabashe kubona ibyangombwa bitujyana Brazzaville imyiteguro igeze heza kandi turizera ko tutazaba tugiye guparitisipa gusa tuzaba tugiye kwitwara neza no kuzana ibihembo perezida ariko urwego rw'iyi mikino y'abakozi rugenda ruzamuka umunsi ku munsi biragaragara mutekereza iki kuri iki kijyanye na coaching kuba wenda mwana tekereza kuri qualification z'abakwiye kuba batoza muri iyi mikino cyangwa cyo kiratekerezwa haracyari ibyo ngibyo kubera ko dusa nkaho tutabigize umwuga ntabwo turabitekereza ariko uko urwego rugenda ruzamuka wenda nabyo bizatekerezwaho kugira ngo amakipe tuyafashe ajye ashaka abatoza bemewe babigize umwuga wenda tuzagira icyiciro runaka dufata cy'umutoza lisansi agomba kuba afite wenda ntidushobora gufata a cyangwa b dushobora gufata c cyangwa d ariko ibyo bizatekerezwaho tubigeze mu nteko rusange cyangwa tubiganiriza abanyamuryango batubwire niba bishoboka gusa ukurikije uko urwego rugenda ruzamuka tuzatekereza n'ibindi byatuma abanyamuryango bakora ibintu bya kinyamwuga